Pokatsa Bokofi mu gice cya kabiri. Umusaza bimeze bite? Bimeze neza yago. Amakuru bana. Amakuru ni meza, nabonye ubutumwa butandukanye, abantu baranyandikira batuwo mujama iki yarasavayivinze, yarasaragorinze iki hano za Muhanga, za Saint Joseph, hamwe ngo wararyanaga. Bana nayi mubi cyane, sibyo ko nubitaye byashira. Nubira cyane. Bana mu kibuga nta mikino nyangira. Nta mikino. Kabisa mba ndi ku kazi. Mu gice cya mbere hari aho twe tugereje, ariko mbere yuko dutangira n'igice cya kabiri. Ndashaka kubanza nkakubaza ku muntu hano kambwira ni muntu ki kuri wowe? Ni inshuti yanjye twariganye Kabgayi. Twariganye Kabgayi. Umuzi wiki? Yari inshuti yanjye mugenge. Yari inshuti yanjye mugenge. Yari inshuti yanjye. Batubwije kuri kweri. Hano uyu muntu kuna sari, hano kuna reba. Yari inshuti yanjye kabisa. Yitwa ndese? Yitwa Brunera. Irindi? Ntabwo ngibuka yago. Nose ubu ntabwo mukiri inshuti? Ntabwo tugikominikana cyane, acaye igihe kinini. Urumva kuba aconka imyaka nk'itanu gutya. 5-6. Ntabwo ino muntu mwakundanye? Kagaragara ko yari inshuti yanjye. Yari inshuti yanjye nawe tugeze dukunda. Bisanzwe. Hanyuma niba kuri kino kiganiro n'iki wamubwira? Ikintu cya mbere narishimye kuba yarashatse, ni intambwe yateye kandi nziza, akaba yaranibarutse ikibondo, ni byiza cyane. Ugiye kumuhemba se? Ntabwo nari nabona umwanya. Nzajya buriya nimara kubona umwanya nta kibazo. Hanyuma muri patu turatangira gutya, ndagira ngo utwibutse isengesho wakoze cyangwa wasenze noneho winjiye Saint Joseph. Winjiyeyo, telefone uyikuyeho, ugize gute, ibintu byose uravuze uti ahangaha niho ngomba kuzamukira. Ubwo urumva yago nyigera muri Saint Joseph nyine, ubwo maze kubona ishuri ndibonye. Nanjye nabaye nk'umuntu ukubiswe n'inkuba. Kumva yuko ngiye kwiga mu kigo nkakiriye, ikigo gikomeye. Nanjye nakoze ku kimenyetso cy'umusaba, navuga ati Nyagasani ahantu nyinjije uzahangumisha mpaka marangirije. Ubwo badinjiye, telefone ko nayijimije nk'uko nari nabivuze, banyikubise. Coach ndamubwira ati coach yimbiye ikirengeye kuko rwose nta kintu nshaka kituma ubwenge bwanjye noneho bujya ku ruhande. Ati focus kuri kwishuri na basket. Ubwo naho ngaho nahise mvuga ati bahise banjyana baranyakira, bateri baranyakira na ba prefet. Ubwo urumva ibintu byo kwiga byari bitangiye aho ngaho. Hanyuma rero ubwo communication n'umuryango, communication na Sagihobe yahise irangiriraho. Kuvuga ngo ntago nongeye kubonana n'umuntu, nta muntu twongeye kuvugana kuri telefone. Nasohotse mu kigo hashize kwezi n'ibyumweru 3. Kureba hanze gusa, ubu nta nubwo nashaka kuhareba. Hava ahantu nsohotse singaruke byagenda. Abati hano hantu nuko hago. Nasohotse rimwe tujye kwirukanka. Ibwo nongeye gusohoka Saint Joseph ubwo ngubwo bwa mbere nyine. Ubu nakwinjira namaze icyumweru, ukwezi n'ibyumweru nako plutôt bibingaye 3 nako. Ntasohoka mu sohotse mbona narahindutse, nanjye ubwo urumva nabonaga ari ibindi bintu nimo ndabona. Kutonata twaye duke rero winjiye Saint Joseph mu bacama b'abahanga, bacama batsinze iki, imyitwarire byari bimeze bite? Ese waragiye ujya mu mwaka wa kangaho ubundi wa 4? Nagiye njya mu mwaka wa 4. Urumva wenda hari ukuntu biba bitagenda neza, ariko ukumva ufite umutima cyafite n'ubwonko ushaka kuba buturuna neza kugira ngo aho ugiye kujya uhashyireho umutima wawe. Bura nta kintu umuntu agera atavunitse. Nagize gutya nyine, ninjiye mu ishuri nsanga harimo abana b'abahanga. Najya maze umwana ati wagize angahe? Ati 11. Undi yagize angahe? 9. Bahaye inka. Abatanga no kuzajya umuntu azinduka saa 9 ndakurahiye kugira ngo abashe angahe kuzacyura inota. Navuga ati yo kugira ngo njye mfunga classe ngiye cyandemera njye mbyuka. Ngubwo abapeti b'inshuti zanjye bagiye bafasha, bita ba Clement, Ngamije, Arami,
abantu bagiye bamba hafi cyane nyine mu bintu by'imyigire yanjye bo bansobanuriraga nyine kuko urumva hari ibyo wenda ntumvaga neza bakamfashamo kugira ngo ubwo wahise ujya muri iyo section nagiye muri meg muri meg mate iyo nize warayishoboraga bana narayishoboraga sigiye imibare yaratunaniye twese classe yose yaratunaniye abantu bayishoboraga ni abantu bakeya cyane twigaga classe twigaga turi abana 71 ubwo urumva abantu warahanyanyazaga mpaka wenda uje nko muri za 50 ukaba urimo aho ngaho abantu ntavuga ati ndi umuhashyi ariko ntago ndenga muri 50 wenda nanjye veni ndabisasira cyangwa 10 nabangaye ibintu nk'ibyo mu gihembwe cya mbere wabaye wakangaye niba wibuka ntago nibuka neza umwanya nabayeho kurumva ubwo nayo mfite focus ku bintu bibiri amasomo na basket nkabifatikanya ariko ubwo urumva twajyaga muri vacances ubwo nkahita concentration yanjye kuri basket nta kindi kintu nahitaga ntekereza imyitozo nta kindi wigeze ubu wanyuma se kareka mu buzima bwanjye ntabwo nigeze bibaho ntabwo nigeze mbu wanyuma ntabwo wigeze unabanziriza uwanyuma reka narwanaga wenda narusha n'umunani cyangwa 10 nkabanda aho ngaho nanjye nanjye harabona isasiye aho ngaho ntabwo ubwo se ubwo urumva nanjye nanjye nabyukaga saa 9 nacungaga examen zigiye kuza nkajya mbyuka saa 9 icyo gihe naranaga n'umutipe bita Badman ariko yagiye kwiga Kampala yigaga mu gatandatu ndarana nawe wajya ngo yamize igitabo cya economy avuga ka definition akabara ka discussinzeho yakarangije ntakajya nyigisha gutyo tugiye kuryama nasubisha mu definition y'utuntu nkutwo ayi muri icyo gihe winjira muri Saint Joseph nta bandi bahashyi wahahuriye nabo wenda uba wibuka nk'umuhashyi wakuvuze nk'akantu cyangwa wakoze akantu kakagusera ipe bitaga Delexi ikintu yadusetsaga cya mbere yajyaga gutera ransa agakoza ikibuno ku butaka akazamuka agashuta karansa kigo cyose kigasara gute se sinzi ukuntu nabikubwira kereka ari nk'ikibuga wenda nkakwereka uburyo yabikoraga urumva niwe muntu wasetsaga ndibuka rimwe nigeze kunkanga yambye ati ngewe nzajya kukwegesha sinzi akantu kabaye naka yambuye umukobwa Shanete nawe yari mu basketeze bamwitaga Delisa ari umurundi kazi amwambura agashanete k'umusaraba kariho karija arangije akuramo agasaraba arakajyana musubiza Shanete umukobwa azarira ndamubaza ati subaye iki ati Nderex yantwariye umusaraba ngiye kureba Nderex ko akuri umufata gushya aragenda avuga ngo ndamukubise yarabanga aramukubise ngenda mukubise arimo ararambira ngo nzakurogesha niko yambyiye uwo mukobwa se cyangwa uwo muhungu ngo ndumva Jere Karango niwe waje ansabira imbabazi nanjye ikigo nangiye kwirukanga nangiye kubatera kamengi yakiri kare uzi umuntu arimo arambira ngo agiye kunjyana ibuvira numva nzagaruka ryari ntabwo byari byoroshye Nderex niwe muntu baza umuntu wagize gutya yakoze anniversaire adukubita udupapuro twese arangije akubita na directeur agapapuro kavuga iki invitation yo kuza muri anniversaire no kumutwerera tayari muri anniversaire cyo gihe gahima yamukubise inote ya 5 ajyana shiriwe muri kantine urumva natwe dutumira turaza dufata aho ngaho ka fanta hano hari ubutumwa mfite nubwo umuntu yanditse ku gice cya mbere yitwa ukwitegetse iradukunda yaranditse ati Bokatsa twarabanye mu rwunge Saint Joseph Kabgayi baradushimishaga cyane bona ba Sankara Uwimana Shyaka Olivier Kaje Eri Wariteri Bruno Pascal Kaceka Gaston n'abandi kweri barakora neza kandi Imana ishimwe ko bose kariyeri bayikomeje Saint Joseph Kabgayi gicaniro cy'ubuhanga uyu muntu arakuzi ibyo byose urumva nyine
nciye mvuze nk'amagambo makeya ubwo urumva ngiye nagezemo Olivier Shyaka yari atari yagaruka urumva nawe yagarutse umwaka uko yayigaga 2011 atinda kuza ku ishuri atinze kuza ku ishuri yaje hashize nk'ukwezi noneho bivuga ngombwa ko ubwo urumva abakinnyi bari bamaze kuba abapivo urumva ngiye ubwo naraje ndwana no kugira ngo njye muri 5 majeur yego urumva 5 majeur nyijyamo Olivier amaze kuza mpita nyivamo narumva ndavuga ati ahantu ndabona ibintu bikaze nta gutanga ngo ndyame Olivier ubwo mpita njya ahantu nirukangaga ahantu bita Mushubati gitondo ikigoroba kabisa Mushubati niho abantu ngo bajya gusengera ubu ngubu ngo basige basengera iyo uri mu mujyi ntabwo nigeze nsengera nibyo gusenga ntabwo nabiboneraga nkanya byari ibintu byari bikomeye nubwo twasengeraga muri dorotwari cyangwa mu kigo bimereye kugira ngo urumva yo nabonaga kandi ko ku cyumweru nabaga mvuye kwirukanka mvuye mu by'Imana mu gitondo twakoraga mucaka abakinnyi tukagera ahantu bita mu by'Imana tukagaruka ubwo urumva nabaga ninaniriwe nahitaga niryamira hanyuma rero Saint Joseph tumwe mu tuntu twakubayeho ukigerayo nyine kugeza n'ubu ukibuka ubwo tugiye kwinjira mu rugendo rwawe rwo gukina basket noneho Saint Joseph n'ukuntu waje kuvayo ubwo urumva nkigeramo nyine hari ubwo urumva abakinnyi bose twagiye duhura tubonana ariko nyine wa wundi nakubwiye Derex n'undi yahoraga adukorera dutangaza ubwo urumva ko nasanze yarahageze ariko yaraje yinjiye mu kigo umva Saint Joseph hari ukuntu winjira roko defense abara ku ruhande akwandika mu gitabo urumva ko hari umuntu winjiye mu kigo yego harangije umuhungu baramubyata suje kwiga mu wakangaye bo bita Derex yitwaga Mandela Derex yari umukwaferi ngo bamuvanye sinzabona bamuvanye ngo ariko ngo yari ugushaga niyo makuru mfite abari bamuzanaje gukina urumva garangije adeba gutya agira gutya atunga urutoki aravuga ati ngenda ajya kwiga hariya bana maje bati uje kwiga mu mwaka wa kangahe wowe kugira ngo bati nje mu wa 4 nje mu wa 5 nje mu wa 3 nje ahita atunga urutoki muri troncome mu wa 3 ati ngewe nje ati ngenje kwiga hariya byaragiye n'igihembwe atakirangije sinzi dega yatutse perife aramutuka mu kigo twese tureba ikigo cyose kireba na directeur urumva yari kuri cour supérieure ahantu yabaga yararaga yabaga hari mu kigo asohotse kwa kundi abasohotse aje asanga umwana yereranye perife abana mumereye nabi bana Derex yari umuntu mubi cyane we muntu wa mbere wakoze udukogiyo twinshi cyane yego hanyuma rero urugendo rwawe rwa basket rutangire Saint Joseph uravuze uti ikigo cyiza imibereho myiza imirire basket ikibuga noneho kirahari usanzemo abatipe baryana nabo bazi basket urugendo rwakomeje gute yego ntago byari byoroshye pe urumva ubwo nasanzemo abatipe bakomeye cyane urumva bashyaka bahise bagaruka kandi Shyaka yari umukinnyi umaze kugera ku rwego rukomeye cyane yari n'umuvandimwe turanye za Gitarama urumva ubwo umaze kuva muri 5 majeur sasa ikintu cyabaye hatashye ibyumweru 2 batanga byo kuruhuka urabibona byo mu cyunamo nshobora kuba naryamaga gakeya ubu kuvuga ngo abati ngomba gusubira Saint Joseph abanyeshuri deke birwa bansaba ntera nk'eshanu muri match amanota nsinda hafi nka 10 ndagenda ndirukanka nkora akazi gakomeye ndirukanka umugoza ama escalier ebana ndangije ndagaruka dutangira amahite scolaire hari ikigo bita groupe scolaire Ishogwe twagitsinze nta nota na rimwe yinjije habuze n'umukinnyi utsinda n'akaranse kamwe tubatsindira 0
paka diregiteri avuga ati nuko akamaca mikarebe kazashyiramo turapu turabareka batsinda amanota 3 kuko John yari umuntu w'umurakari cyane. John yari coach wanyu? John yari coach. Numva John nawe ni umuntu wagize gutya, ubwo niwe watumye ninjira neza noneho kuvuga ati basket nimo ndabona ko nanjye mu gihe kizaza hari ahantu nzagera. Ebana ubwo ngubwo nta yindi decision yari hari cyangwa iki, akazi kari basket, numvaga nta kindi kintu kigomba kuba. Ubwo uwo mwaka tubuka twakinye finale, dukina finale n'umujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali waragiye warikombinye Kicukiro, Gasabo, Nyarugenge, harimo abakinnyi. Nari ndahantu Velodrome maze koga kuri dorotwari zacu. Umukinnyi wakinaga volley bita Fabrice arambye ati mbega abana mbonye hari iki, ati barimo barayifata bakayikoza kuri hano bagatera sumaci, fata ibyo. Ubwo numva nanjye ko bakaraje, ariko nihagararaho ndavuga ati ntago ino kipe igomba kudutsinda uko bibonye. Ukumva ngo yaturutse Kigali muri iki ako mwaho ngaho twakinye demi finale dukinira i Kigali, dukinira hano kuri Nusa, duhora n'ikipe yo ku bita Gahozo. Bari bazi basket. Mbo turagatsinda. Icyo gihe twatorejwe na coach Yves. Coach icyo gihe atozaga KBC, ariko yari inshuti na John kuko yarafite n'ikipe y'abakobwa kandi nayo yarakomeje. John asigana abakobwa kuko yarize ko abahungu baza gutsinda. Ubu turi qualifier duhura na Gisenyi Teni. Tujyaremo abakinnyi bakomeye nabo bakaza ingufu, ba control bitwa Shimwe, ba Eric Mukuna, ba Salomo, yari ifite abakinnyi benshi beza. Ubwo nyine duhura nabo, ubwo tugaruka ikitarami iwacu mu rugo, tuhaza turaryama. None ikintu cyancekeje, twahuye na APR muri shampiyona. Mwe mwitwa Saint Joseph Kabgayi. Ubwo coach yatwandikishije muri shampiyona kugira ngo tumenyere, kuko twatanga icyizere ko tugomba tuzatwara igikombe. Twandikisha muri shampiyona, duhangana n'amakipe akomeye, tsinda za icyo gihe ki yari ikomeye irimo basambusa bande, dutsinda za Rusizi zo twarazitsinda kuko twari dukomeye. Turagenda, ariko utararengaho ntabwo tubwiye iyo match yabahuje n'abanyakigali ukuntu byagenze. Ubwo iyo match twahuye n'abanyakigali, twagize gutya habura nk'iminota twarabagiye imbere. Turabajya imbere. Umupeti umwe araza dukubita 2, undi adukubita 5. Amanota yacu abashizemo 3. Baraza badukubita turapu imwe, badukubita na depo. Ubwo urumva abakinnyi Olivier yari yujuje kandi ari ikipe cungiraho. Uwo bita Manzi Cedric wiga mu Bushinwa, nawe bari bamuhaye disqualifiante. Urumva bari bamuhaye disqualifiante. Ubwo urumva ntago abakinnyi bari basigaye mu kibuga. Direct abanyeshuri bari bahise bigendera. Bajya muri za dorotwari. Babona mwatsinda. Bararira kuko bumvaga bidashoboka. Kuko n'ubwo bumvugana n'abana baba baza Boston bakambye ati mwatumye dukunda basket, dore tujya no kwireba hanze. Tujya no kwireba hano mu stade akomeye, mu arena akomeye. Ubwo icyo gihe mwaratsinzwe rero. Icyo gihe habura nk'iminota 6, Sankara yaraje ncaho arambye ati Bokofi, uzi ko dutsinzwe? Ndamubwira ati wikwiheba, ariko turatsinda kandi ndabizi. Ubwo John nta makuru afite ari kubakobwa. John icyo gihe ubwo yari finali. Yari finali igikombe cy'igihugu. Yari ahari. Yicaye hariya na Barsidi icyo gihe bari baje kureba za mashi, abakinnyi nyine bose bigaga Saint Joseph bazaga kwishyigikira. Ibintu yagenda birakara. Habura iminota 6, Sankara ubwanyuze harambye ati turatsinzwe. Sedari siniyo ari inkweto, niba ari ikibuga cyanyiriraga, yakubitaga crossover
akanyerera koci abashyizemo Fabrice Kigini. Kigini akora defense, ubwo Kigini yasimburanaga na Sedari. Ubwo ikibuga nagisigayemo ngewe na Sankara, urumva Kigini bashyizemo na Kigini, mwumva. Ubwo ba Parufe bari wenda bari kuri benshi, bari kuna bacoga na James. James ntabwo yari arimo kuko byagiye kugera mu minsi ya nyuma James avuga ko yarwaye umugongo. Sinibuka undi muntu wari urimo muri 5 majeri. Ubwo Sankara nawe yata, ahubwo noneho tugomba kwinjira kuri hano tumeze nk'abasazi. Sankara bakubise baro ya mbere aragiye arihengetse, yarafite bita gauche magique, ashyizemo depo ya mbere, ashyizemo depo ya kabiri, ashyizemo iya gatatu. Nanjye nkubise umupira maze kunanirwa hejuru, mba ndinjiye nkubise agapaniye. Noneho Dani, umupeti bita Dani wa USA yasanze ayikubita contre, ariko irimo iragana kuri hano. Nta mikino nagiraga, arbitre nahise njya kumureba, ndamubwira ati ni paniye kandi ni naveki. Narebaga nk'intare kubera ko numvaga nayanga, habura nk'amasegonda nk'atanda. Nagiye kuri hano habura amasegonda nka 12. Nari mfite umupira habura amasegonda 12. Paniye yagiyemo habura amasegonda 6. Ubwo difference babiri. Ubwo coach Mutoka toza national y'abakobwa niwe wari coach, yahise akata time out. Ubwo John we yari yaravunitse ivi, ariko ubwo byatangiye afitaga match yagezemo nyine abaturusha, tangira kuvanga abitira bimara twiba. Ubwo habura iyo minota aya masegonda plutôt, John aratubwira ati hatagira umuntu ukora ikosa, buri muntu akore defense, bari mushaka mumere nk'abashaurini. Umuntu yinjira mu kubiti, umuntu utekereza gushuta, yebana mureba hano mu munaga, hano nta muntu, nta Jordan uri ahanga uza gutsinda rance zose. Ubwo match irangira tubarusha amanota abiri. Abana bahise bagaruka bumvishe tumaze kujya imbere tutunganye. Abanyeshuri bose bahise bagaruka, bagiye kumva abari basigaye bavugije induru. Uwari muri dortoir, uwari uri muri classe wese yaturumbutse yiruka, nawe avuze induru. Umva hari amabandrole yanditseho championship, bari barabyiteguye ko turi championship. Tujya tubona amabandrole atangiye kuza ku kibuga, abana bakinnyi barabaterura, bitangaza biraba. John nukuvuga ngo arbitre ajya gusifura John, coach twamubuze. Yagiye ibyishimo byamurenze. Twongeye kumubona hashize nk'iminsi nk'ibiri. Ariko urumva iryo joro, ariko abanyakigali icyo gihe baravuze ngo twahagarikije ikirere. Igihe twagihagarikije ngo twabaroze. Ntago isa yari irimo iragenda. Nyumvira wese wahagarika igihe gute? Ibaze nk'umuntu aho yitarama bararoga ngo mwaturoze. Bavuga ngo twabaroze. Ngo ni gute se? Ngo match itarangiye, ngo kandi haburaga iminota ingahe? Twabyata iminota yari hari 6. Ahubwo mwebwe ibyo mubaza ba arbitre neza. Icyo gihe kuri nuza hari wo kora arbitre wari ufite koloni yari Monga, ubu ni international muri arbitre. Hanyuma ubwo turacyavuga ku bihe wagiriye muri Saint Joseph. Waje gusohokayo ryari? Ese wasohotse urangije secondaire, wasohotseyo ryari? 2012 abakinnyi baragiye abenshi 2011. Abiga mu gatandatu ba Olivier, ba Armeri, ba Sedari, ba Sankara baragenda kuko bigaga muri Troncome, nsigara ngiye nyine. Ariko ubwo uko nasigaye aho ngaho niko nacungaga abakinnyi nanjye. Uko nacungaga abakinnyi tuzanye Bruno, tuzanye uwo bita Wariteri, tuzana Kaje, tuzana Kaceka, tuzana Gaston MVP wa saison yashize. Icyo gihe akinaga kuri pivot,
ukuntu nagiye kuri yeri ntabwo ubu ngubu bijya bincanga ukuntu yagiye kuri gatatu ntabwo nabiteganyaga ko ashobora kujya kuri gatatu kuko yari muremure cyane ntansumba. ubwo ngubwo 2012 twagiye Gisenyi ebana karito ya mbere dutsinda ikipe 19-0. Karito ya kabiri arbitre sharaza kabisa ebana aradukasa pe ariko mu bwenge utamenya ukuntu irimo biragenda kumva ngo ukoze ikosa ugeze gute birangira dutsinzwe. mutsindwa niyihe? Twatsinzwe na RDK n'umundi yandi twatsinze umwaka wabanjirije. ibatwara igikombe? Ntabwo yatwaye igikombe, yago ari kuri finale ya demi finale kuko finale Gisenyi nayo yitwaye 10 icyo gihe. uwo mwaka urangira gutya ariko urumva ko ngewe urumva 2011 twagiye imbarara nyine nahuriye na Sagihobe bwa kabiri. 2012 twagiye yari feyasa tugiye Burundi ariko njyana na Eteni. icyo gihe haje Obitalo Deng mu Sudani wakinye muri Chicago. yaje Kigali ibintu bya Sprite araza dukina kuri Rafiki gatoya udufondamento tujya gukina match na RDK muri Petit Stade. Dutsinde RDK nsubira Gisenyi kuko ari bari bandukiriza. ubwo uwo mwaka watugiye Burundi dukina twabona umwanya mwiza ndagaruka 2013 nagiye kuzana umukinnyi bita Zuru. mukura Gisenyi umujyana he? muzana Kabgayi. ubwo Zuru mba ndamuzanye wari umumenero ubu n'umumeneri wawe. wari ugeze mu kangahe? wa gatandatu secondaire. ubwo ngubwo ndangije nkugirira gutya ndakuzira. Zuru tugeze Kabgayi abakinnyi twari dusigaranye bari abantu bona ntabwo target y'igikombe twari tuyifite. Kivuga ku bihe wagiye ugirira muri Saint Joseph Kabgayi hanyuma dusohotseyo reka tumenye ubuzima bwawe wabayemo mbere yuko werekeza muri APR. APR wigiyemo ryari uyimazemo igihe kingana iki ibihe urimo kugiriramo n'ubu? ubwo urumva nahise nzi Kigali ntabwo nagize amanota yo kwiga kaminuza. navuga ati sasa reka nshake kuko yari amanota yari make ntabwo ari menshi ariko none twagarutse ari duke. Twagarutse ari duke ariko twari tuzima ahubwo ikibazo cyari kimwe nuko tutabashaka kwiga kaminuza. ubwo ngubwo nza muri APR Rugunga nsanga basankana na ba ari numva 2014 ebana turahanyanyaza dutwara igikombe cya ubwo APR Rugunga mwari mu kigo cyangwa mwari mu kigo nariga nashaka kugira ngo mbone noneho amanota yo kujya kaminuza. numva ubwo tuva 2014 ubwo mba ndashoje twatwaye igikombe cya interscolaire ndangije nahise njya muri KBC Kigali Basketball Club. bamaga itike y'ibihumbi 5 ariko hari abatipe bitwaga ba Mike Uzangu bankubita 5 cy'itike bakavuga ati ramurizi harafata inoti ingana kuriya duhembwa ya ntago byakunda. bahembwaga ngahe? Kareka ntago wayavuga nyamuneka. ubu no kuvuga ku kwezi ariko urumva ntago yari menshi uko byari kose kuko urumva baravuye muri APR yarezanye system yo gukinisha abana bayivuyemo baza muri mbasanga muri KBC bakabona guhereza inoti ya 5 ya 5 bakubita 1000 bo kitike ngiye 5 byari byitike ubu bakongeye naratekinise nyine ndabyate ngiyewe bigitarama urumva bakajya bankubita 5 ubwo ngomba gutekinika kandi gucegeye wabaga he? Niberaga Nyamirambo. Ategeshaga za desa aho ngaho shayago ntabwo babyoroshye ukagenda ubundi ukirwanaho muri 5 baje kumvumbura nyuma barangabanyiriza bankubita 4 bahita bakoreye igihugu. no sinzi umuntu ababyati boko vize n'abantu hirya na cyakine barakigabanya bankubita 1000
ndagira ati igihumbi ntabwo kingeze neza njyewe hano ntuye niga moto bansubiza kuri kibiri. ariko ubwo urumva ariko wari umaze igihe nyine ubarya icyo gitanu nk'igihe kingana iki ubwo? nk'umwaka wari ushize. Wego kubita bitanu kandi abandi babaye igihumbi. Umwaka se warageze? Nta mwaka wageze kuko urumva shampiyona yarangiraga bahitaga bakurozinga bageti. Ariko nyine muri aho ngaho se kugira ngo twahembwaga abakinnyi nyine bigaga bakubitaga nka veni akakubita minerivare nk'iya 80 veni ku kwezi. Noneho kugira ngo uzabone izo veni hari umugabo warahi wo muri KBC yari afite imodoka ya Nissan kugira ngo yabone warahi wabaga wavuze urwana cya gitanu nicyo nacungiraga. Ariko ubwo sinacitse intege akomeze na pushinga kuko numvaga igihe kizagera umuntu wenda akajya mu majana. Niko natekerezaga. Ndapushinga nza gukubitana 2015 nkubitana n'umusaza ubwo urumva imodoka ya KBC yo gukina i Butare yakoze accident. Ariko yakoze accident irimo ba Sankara bande harimo wa Petit bita Meshake umwe wagize ikibazo cya colonne vertebrale. Ahubwo no kuvuga ati nanjye nagombaga gusinya ririya ijoro ryabanje umusaza nyine wo muri cercle sportif hano mu Rugunga arambwira yari president icyo gihe uwo musaza yitwaga nde? Mukama Auguste. Abarambwira ati wisinya ati ngwino hano. Bandicaye nkurishije agakomande ndariye nkwe na ji nangije mfite inote ya senkana arambwira ati genda ubanze ugure udukoresho two gukinisha ibyo gusinya ndaza gushaka uburyo uza gusinya hano muri cercle. Ubwo iryo joro nibwo naraye nahise nsinya ndara nyina match uwo munsi ari nimugoroba. Accident iba mu gitondo nari ndyamye nko mu masaha 4. Accident ya KBC? Iwa mu gitondo nari mbyutse. Urumva? Nari mbyutse ndangije accident nsangana abantu batangiye kunyandikira ngo ntago wari urimo abanyaburaya bake abantu bose. Ndaho ati ntago ndimo ngewe nari naravuyemo. Icyo gihe Wapfuye? Yarapfuye uwo bita Gayigayi. Yari legend hano wari ukomeye cyane kinye muri za PL akina mu ikipe menshi cyane. Yari umukoci icyo gihe. Yagiye ari umukoci. Arapfa nyine kuko yaravuye no muri cercle yemeye ko KBC ntanga nawe akava muri cercle akajya hariya kuko yari inshuti na Mukama. Ubwo sinzi uko bari babidirinze. Ubwo ngubwo uwo mwaka warangiye dutwaye igikombe cya Roko Gisembe Memorial. Memorial Gisembe. Wasinye muri cercle igihe kingana gute ese amafaranga baguhaga? Maze gusinya imyaka nasinye imyaka 2. Ubwo yari 2015. Ubwo kuko mu mpera z'umwaka urumva ariko bagiraga ibintu byo kugorana byo guhemba. Uza akaba ari we wenyine uwima amafaranga y'ibyo bintu. Inde? Uwo nguwo Mukama. Akaba ari we unyishingira. Ubwo ngubwo mwaka urangira gutyo. Umwaka urangiye naje guhura n'umutoza bita Cliff. Cliff yari umutoza w'umunyakenya watozaga APR. Araza kuri 40 ariko ubwo bwa mbere kaceka kuko yakinaga muri APR yaraje arambwira ngebana ngo Cliff aragushaka ngo muze kuvuga nawe byati sagiye kumangaye. Arandamujya ati ngenda gurikira mu ijana na niko namubyiye. Cliff yanyiceje mu modoka yitambye ati Bokofini yaje. Nataka ukuye mu APR. Ndamubwira ati nta kibazo coach ngende tayari urumva nayo mbonye equipe none uvuga ati ngiye gukina muri APR kipe ifite izina kipe ihemba. Nkigeramo umutipe yarankoresheje umwitozo. Ubwo amafaranga nawo mwayavuganya ko yankubise inote ya 70 direct. Ambye ati ni 70 ntago sinyajya munsi sinajya hejuru niba uyemera tugende.
yago ubwo nayo amahitamo yari asigaye n'aya ikipe serikeri yari itangiye gucumbagira imeze nk'ihene baciye akaboko cyangwa baciye akaguru naho guta 70 nda kuyajya mva ntabyo kuyajya hejuru ntabyo kuyajya hasi wirwarize nawe ndavuga ati nta kundi ndayakacira njye naje guhaha ariko ubwo ngeze muri APR ntangira kubona ayo mafaranga nyabonera igihe 25 abantu kuba ati umusirikare yahembwaga nanjye bahita bayamba kuko yazaga coach najya kubona coach Cliff najya kubona nkabona arayazanye mu ntoki twese twahembwaga mu ntoki cye twese tutari twagira amakonti rimwe none mu ruhushya twagiye gukina cyangwa tuvaye dutsinze mu ruhushya sigara igitaramo gatoya bucya mu gitondo nagombaga kuza twakunuza ngo ku kibuga waje watinze ariko kuko yaramera my condition ko ngomba kuza ku kibuga yego arambwira ati rero mva mwana wanjye Tibokofi uri hehe ndavuga ati coach ndi mu nzira ndimo ndaza atunyure ku kibuga uko nagiye nambaye koboyi urumva nari nambaye n'inkweto zisanzwe ariko ubwo nta mafesi nari nashyizemo ahita nshyira ku murongo ati ugomba kwirukanka ubwa mbere nari mbonye umuntu ushaka kuba nkanze mu buzima bwanjye narirukanse ko kundi irukanka buhoro abye assistant coach ati uwo mwana mukoresha arangije kumba umutipe arimo arankubita ijisho uko kutazarimo arankoresha ahita yizira afata corona fakati 54 mbili za nguvu kama unafika hapa huko na 56 urasubiramo narazikoze ndazikora ebyiri zihuse imyenda yose nari nambaye gusa warirukanka ni koboyi narayirukankanye n'ishati icyo gihe nari nambaye n'ishati umutoza nawe yatuna umutoza arakaze wirukanganye koboyi n'ishati 54 zaba zaba basketeri ikintu bita 54 ku kiba kimeze ari ikibuga kikuntu kingana n'inshuro enye igenda rimwe kabiri gatatu kane amasegonda 50 ubwo muri APR turakomeza turapushinga umwaka wa mbere tupushinga umwaka wa kabiri ariko nta bakinyi bari bahari urumva kubera bije yari utari hejuru bije ntabwo yari iri hejuru urumva coach yashakaga abakinyi abona nyine bashoboka akabazana ariko uko imyaka yagiye yongera 2017 2018 dutangira gutinyuka amakipe za Patriote dutangira kuzitsinda 2017 dutangira gutsinda za Patriote 2018 gutyo umva tuza muri za playoff ngubu tumaze kuba ikipe ikomeye cyane abakinyi nakinanye nabo icyo gihe za 2000 nta sigaranye umwe mu kibuga umwe muri APR abandi bose baragiye hari abarite yarinze hari abageze ha Canada bitwa Bayanike Tutso urumva nabo ngabo bari basigaye umaze igihe kingana iki muri APR ubwo ubwo ni imyaka 5 kuko naje 2015 2016 ubwo ugeranyije 2015 na magingo aya ngaya amikoro yakomeje kuzamuka uyu munsi nyine umuntu akubajije ati none kumufuka byifashe bite rwose ubu ngubu ibintu byifashe neza cyane muri APR byifashe neza cyane dufite intego yo gutwara ibikombe urumva twarukirisa abakinnyi umwaka tuzana ba Rumeri ba Kamirindi mawo hagati bakaceka bari barahari bazuru n'abakinnyi bari ku rwego rwiza ba Fisto n'abakinnyi bari ku rwego rwiza tubifashwamo na coach wacu ubona ibintu kari sawa cyane dufite n'ubuyobozi bwiza kandi yego hari imidari imwe n'imwe nabonye hano ndagira ngo dusobanure kuri no midari umwe ku wundi ni ibiri hari hano umunzi wawe hamanitsemo utuntu dutandukanye nabonye muri umupira wa basket hanyuma uyu mudari no Memorial Gisembe uyu nguyu nayo nagiye muri
muri Espoir. Espoir yari yaniye 2017 njya kubakinira. Tuba kabiri bamembe no mudari. Hanyuma uyu wundi no mudari uyu nguyu ni wa military game. Uwo no mwaka washize 2019. Twari turi muri Kenya. iyihe Twagiye nk'ikipe ya Minadefu. Ntabwo twagiye nk'ikipe yindi. hanyuma mu mikinire yawe ya basket waba warigeze ugira chance wenda gukinira equipe y'igihugu? Nahamagawemo maze guhamagawemo nk'inshuro nka zingahera ni nk'eshanu gutyo. Ariko ntabwo nabashije kugenda hanze kubera umwanya nyine aho haba hariho abakinnyi kabisa bakomeye baturuka hanze kuri pivu, ukagerekaho n'abari mu Rwanda. urumva kugira ngo uzabone umwanya wo kuvuga ati umuntu wo hanze araje bamwishyuriye itike yaje asinya kontra yuko agomba kubona amafaranga ibihumbi bingahe, nta kintu waza ubabyira. Hanyuma rero twinjiye mu tuntu n'utundi, ibihe bigoye wanyuzemo muri ino kariyeri yo gukina basket ni ibihe wibuka uvuga uti bino bihe byari binkomereye kabisa? Yego, buriya umwaka wambereye igitangaza mu buzima bwanjye, nkumva isi ndayanze, nkumva sinzi nanjye ibintu ndimo neza. 2014 ubuzima bwari bugoye cyane pe. Ubu icyo gihe kiraga wenshi pe. Ndi muri KBC. Yego cyagiye ubinyamirambo. Ibaze kuva umuntu avuye ku bijana icyo gihe ntabwo aribwo navuye beje bijana 5, ariko nabwo byaragabanutse ku buryo natekerezaga uburyo umuntu abyamba ndabyira umukecuru n'umusaza ko mpembwa veni ndabigenza ubwo kuri tekinike yanjye ubundi nababwiraga yuko nanjye nta kibazo ngomba kuzimenya ngewe kuva nava muri natangira mu wa 4 ibintu byinshi cyane nabitekinikaga nkabyishakira byangombwa byose, imyenda, inkweto, utundi twangombwa two ku ishuri. So bari kubyira umubyeyi ati maja de poche vuye i Bugande, ntabwo byari gushoboka. Ubwo 2014 naratesetse ndi kumwe n'abatipe b'inyamirambo b'inshuti zanjye, ubu tujya twicara tukaganira, ndabatumira bakaza hano mu Rwanda tukicara tugatekereza uburyo twari tubayeho. Ntabwo ntakubeshya umuntu yageze arya rimwe ku munsi kandi rakarya n'igituzuye, byari danje kabisa. Hanyuma rero ubu ngubu kuki wahisemo kwiturira ahangaha, kuki utasubiye Nyamirambo? Yagoreka nk'ubyira Nyamirambo ngiye ubu ngubu ntago ari habi pe, najye no kuhaba, ariko ntabwo navuga ngo ngiye umunyaneza nsubiye Nyamirambo. Ntibishoboka, yago ntibishoboka. Ubwo ni ngombwa ko umuntu ashaka kubya ati urashaka kujya mu isanduku uri muzima, ubwo ni tekereza nk'umuntu akubwiye gutyo, ubwo se wabigenza ute? Ubwo se ibaze nk'umuntu akubwiye ati ugenda wirohe muri Nyabarongo, ubanze mu Nyamirambo ni Nyabarongo kuri wowe? Yago ntago ari ntago singiye kuvuga nabi, ariko yago nta musore nakwifuriza gutura Nyamirambo. Kubera iki? Yago icyambere sibyo, Nyamirambo haba ibishuko byinshi, haba urubyiruko rushyushye, urumva iyo ugiyemo nawe iyo ruje kukureba uratura, nawe umera nka Boeing igurutse, mukagurukana wabacikirahe kuba batambatamba iwawe. Ibiro bigabanuka saa 10 nabyo birimo, nabyo biri 2014 buriya. Hagiye nicaga nabaga ndi nko mu nzu atekereza nkavuga ati ariko ubu ngubu Imana kuki yanzanye ku isi, ngatekereza ariko sinacitse intege, nakomeza ndapushinga. Hari igihe cyaba cyarigeze ukumva wakwiyahura? Oya, ntabwo icyo gihe kigeze kimbaho, gusa natekerezaga nabi nkumva kuba Imana ikomeza kumpana gutya, numvaga ari nk'ibihano ndimo, ariko nkavuga ati no, reka mpushinge tu, hagiye ibyiza byazaza. Yego.
ndashimira nk'abakinnyi baje mu Rwanda b'abanyamahanga bagiye batuma numva umutima wanjye ukomera. abo ni nk'abande? Mike Buzangu, ba Lionel abo ngabo numva, ba Kami, ba Jobu numva, ba Barame, ni abantu nagiye mbonaho basket idasanzwe. Nka Jobu yari imeze nk'igisimba. Jobu niwe watumye ngira umutima ukumva yuko nanjye ngomba gukina kuko naramufataga kandi icyo gihe yarandushe kunangana, umubonye wakumirwa. Umunyamahanga umwe wateruye icyuma yaromoye, ntabwo se navuga ngo iki, yakubitaga baro gushyushye stade yose ikabyumva. Ni abantu nyine nagiye ntinyukiraho, ubu nanjye nyine iyo duhuye nabo baranyumva, bumvisha kabiri. Ababyati hano harimo akanyama, agasombe karimo n'agasozi bakakumva cyane. No muri APR dukora imyitozo buriya myinshi, dukora imyitozo kabiri ku munsi. Mu gitondo buriya tubyuka nko mu masaha 10 gutyo, tubyuka saa 10. kandi imirire noneho ni sawa. Urumva ugenda mu gitondo kuza muri firigo nkafatamo akaji nkagakubita, nkagenda numva tandukanye na cyagiye Nyamirambo reka cyagihe cyane nyagasani bya KBC byo byihorera. hanyuma dusoza tugana ku musozo, hari umwaka wageze muravuga uti no mwaka noneho n'uwanjye ebana ukubita amadenk mu kibuga, ebana none ubone n'agafaranga, ibintu ari fresh. Ubundi yagoye guhera 2018 2018 kabisa na karindwi kuva ubundi nagera muri APR. Umutoza Ebana Kirifu ndamushimira cyane, yari nk'abatoza nashimira. Umutoza bita John, umutoza bita Kirifu n'umutoza bita Karim. Abo ni abatoza kabisa nawe nabo muri kariyeri yanjye ubu ngubu nkumva ibintu byose bimeze neza kabisa. Cyane cyane uwo turi kumwe muri no minsi turumvikana cyane, kumvikana n'abakinnyi, ubona ibintu bimeze neza cyane. APR niba muhagaze neza kubera iki equipe yitwa Patriote, Reg arizo zikunda kumvikana cyane mu matwi y'abantu? Yago ntabwo nshaka gutanga message y'uno munsi ya APR, ariko reka turebe ibi bihe turimo birangire. Uzongera nk'uko unyandikira cyangwa ngiye nkuhamagaye cyangwa nkwandikire nkubwira ngo ibintu bimeze gutya na gutya. Ubu ndizera ko muri ari twatsinzwe n'ikipe imwe gusa. Twatsinzwe na Patriote, ayandi yose tumaze kuyatsinda, dusigaranye utumace tworoshye. Dusigaranye Université gusa, amakipe yoroshye twamutsinze, amakipe akomeye. Wenda Patriote niyo match uno mwaka yambabaje buriya mu buzima bwanjye. Twatsinzwe mu bintu bitumvikana, kuko nayo yaje ibizi ko rwose itari budutsinde, ariko iradutsinda. Kubera uriya mugabo bita Aristide yaraje aradukoroga, dukubita tuwapo ya mbere ya kabiri, ndavuga atanga umusaza arashoshe. Ariko Aristide ubanza ari mubi mu kibuga. Aristide ubundi reka nyine ibere kapitene neza, waba kapitene imyaka 10 wa nationali, kusubura urumva umutoza wese uje kapitene ntahinduka. Yahindutse ejo bundi ajyaho Shyaka Olivier. Ariko Aristide ni muto mubaye, umupira ufite afite umwitozo ntakimubyishye. Ariko muri no minsi dufite abameneri beza nabo, zurna ameze neza cyane. Reka ntegereze uzaba umpamagara umbwira match zanyu, uzajya untumira umbwira uti dufite match dore magere. Yago ntawe nshaka kuvuga ngo nzaguhamagara ari uko wenda natsinze. Nina natsindwa ndabizi ko uzampiga, urumva. Ariko nanjye ubwo bizajya bituma
nshaka intsinzi ya buri munsi kugira ngo ujye umpiga umbaza amakuru meza kuko sinshaka kuzajya nkwihisha hatazagira umuntu uvuga ntabwo nzi uko bizagenda, season iracyahari, amakipe aracyari nayo arakiyubaka. urumva niba ikipe hano mu Rwanda zitagiye guhemba ibihumbi 2,000 by'idolari umukinnyi muri basket, ukumva umuntu ahembwa 2,000 ndahembwa 5,000, urumva ko na mu gitondo ushaka kubyuka usanga abantu bazanye noneho uhembwa 5. kuvuga ko basket iri ku rwego rwo hejuru. urumva igihugu kirayishyigikiye, ubona ko imeze neza cyane. hanyuma wowe ubu ngubu umushahara uhagaze gute? nta muntu ujya uvuga umushahara we, ariko umushahara wanjye umeze neza kabisa, nta kibazo na kimwe. mubonera igihe rwose uba waje nta kibazo. hanyuma rero dusoza, hari ibihe ibyo byose wagize byakubabaje nk'uko wavuze uti 2014 ni umwaka nababariyemo. dusoza wenda hari ibibazo abakunzi bawe cyangwa abakunzi ba Yago TV Show bazatubaza, abakuzi ubu ngubu ujya usubira mu rugo kubasura noneho cyangwa wabaye umwana w'i Kigali? umukecuru n'umusaza buri munsi ndabavugisha. njyayo hanyuma y'amezi 2 cyangwa 3 Muhanga. nyuma y'amezi 2 iyo mbonye akaruhuko ndagenda nkajya kureba abasaza n'abakecuru, hasigira akantu nkaba bakavuga ati umwana wanjye yaramaze kugera akantu nkaraba ukuntu akamfumbatisha umusaza n'umukecuru ubundi nkigarukira. ukuvuga ati iyo nzira zose naba ngiye hariya ngomba guhagarara nkareba ukuntu navugana n'umusaza n'umukecuru. iyo tujya gukina za Butare za hehe. mu nzozi zawe ni iyihe ekipe uba wumva wifuza kuzakinamo? hano mu Rwanda numva career yanjye nazayirangiriza muri APR bishoboka. ni ikipe maze kungeza ku nzozi zanjye. numva hari n'ibindi byinshi cyane wenda irimo irantegurira, bitari ngombwa ko umuntu wenda yavugira aha ngaha, kandi ni byiza cyane. reka tugushimire cyane Pokatsa. urakoze cyane Yago. Yamani.